aha uwo nawe ati ikibazo reka nkibabwira uko giteye, tugiye kureba uko cyari giteye nyine ikibazo cy'ikurikirana ry'ikirego ku ihanurwa ry'indege ya Habyarimana. Ni icyemezo cyafashwe kuwa kabiri w'iki cyumweru tariki 15 Gashyantare. Urukiko rusesa imanza mu gihugu cy'Ubufaransa rwavuze ko nta mpamvu zihari zo gukomeza gukurikirana iby'icyo kirego, ibyo bita mu ndimi z'iwabaho mu Bufaransa le non-lieu, ariko kikaba ari n'ikibazo cyari kimaze igihe imyaka irenga 20 giteza intugunda, impagarara, kivugwaho byinshi, kivugwaho na benshi, cyagiye kigira n'ingaruka mu mibanire y'u Rwanda n'Ubufaransa. Hanyuma kuri wa kabiri umucamanza mu rukiko rusesa imanza aravuga ngo ya dosiye washaka kabivuga nko mu Kinyarwanda ati nasanze ari icyuka. Reka mbe nkoresheje iryo jambo, ariko dufite abasesenguzi, dufite abatumirwa muri iki kiganiro bari buze kudufasha kubyumva mu mvugo y'amategeko, kubyumva uko procedure yagenze, kumva le non-lieu icyo ivuze, ariko nikigiye gukurikira icyo bita implication cyangwa se inkurikizi za kiriya cyemezo nizihe. Igihe icyemezo gifatiwe nabyo ntabwo turi bure kubibaza abasesenguzi turi kumwe, kuko ni icyemezo kije nyuma y'uko umubano hagati y'ibihugu byombi urushijeho kuba umeze neza, umubano unoze, igihu cyareyurutse. Ibyo rero biradutera kuza kubabaza ngo mbese ni icyemezo cyagiye gikurikira uko ibihugu bibanye, cyangwa ni icyemezo cy'ubutabera mu bwigenge n'ubwisanzure bwabwo. Turi kumwe muri iki kiganiro na honorable senateur Vode Uwizeyimana. Ikaze mu kiganiro. Murakoze. Muri iki kiganiro ku murongo wa telefone turi kumwe na Maître Gisagara Richard. Maître Gisagara Richard ari mu gihugu cy'Ubufaransa. Mwaramutse kandi muraho? Muraho. Murakoze cyane kwitabira iki kiganiro isesengura makuru kuri Radio Rwanda. Hano muri studio kandi turi kumwe na Bwana Ladislas Ngendahimana. Ikaze mu kiganiro. Murakoze barorenda baramukije kandi abashimiye. Ni mu nyemerere mpere i Paris, mpere mu gihugu cy'Ubufaransa. Maître Gisagara, mukurikije imigendekere y'ikurikirana byaha aho mu Bufaransa, musanga koko iki kibazo cyaragombaga gufata igihe kingana gutyo? Ese byashyizwemo ingufu cyangwa byari ku muvuduko w'akanyamasyo? Yewe ni ku muvuduko w'akanyamasyo nk'uko mumaze kubivuga, kuko ni procedure imaze imyaka myinshi cyane. Ubundi imanza nka ziriya n'ubundi zatinda hano mu Bufaransa, ntabwo ari urwo rubanza rwonyine rufashe igihe kinini, ariko hari aho byabaye akarusho, byafashe igihe kinini cyane. N'ubundi imanza nka ziriya ntabwo zijya zihuta cyane, ariko kuri uru rwo byarengejeho pe. Ni byakozwe ku muvuduko w'akanyamasyo nk'uko mubivuze. Erezoma ko birangiye ubu ngubu. Mbere yo gukoresha iryo jambo ngo kubw'amahirwe erezoma, ariko gutinda muravuga ngo hari zisanzwe zitinda. Izisanzwe zitinda aho mu gihugu cy'Ubufaransa ni zimeze gute? Na ruriya ruri mu bwoko bw'izo zitinda? Imanza za terorisme kuko urabona byafungutse ko abacamanza bakurikiranye rubanza ari abacamanza bakurikirana ubundi imanza z'ibyaha bya terorisme. Icyo ni icya mbere. Ubundi bifata umwanya, usibye uzi ko naruno rubanza ruriho muri iyi minsi rw'ibyaha bya terorisme byakorewe mu Bufaransa, kandi ari byakorewe mu Bufaransa muri 2015. ubu ari bwo ruburanye ku bwa mbere. Imanza za terorisme zifata umwanya. Ikindi cya kabiri, imanza nanone zijyanye n'ihanuka ry'indege naryo zifata umwanya, ariko rero kuri uru ngurwo hajeho n'akandi karusho. Ako karusho ni akahe? Ni ikibazo cya politike. Ikibazo cya politike ko hari iby'amategeko yego, ariko ntabwo habuzemo na politike nk'uko wenda turi buze kubigarukaho. Muzi ko ikurikirana umucamanza wa mbere watangiye gukora iperereza ari Juge Bruguière, we ntabwo natinya kubivuga, yashyizemo politike nyinshi cyane ku buryo yagoretse amategeko, iperereza akarikora ku ruhande rumwe gusa. Sinzi niba mushaka ko tutasubivuga kano kanya. Muziko nko ku urugero rumwe natanga nuko ubundi iyo umucamanza akora iperereza, juge d'instruction yakora iperereza nka ririya, ashaka ibimenyetso bishinja, agashaka n'ibimenyetso bishinjura.
ariko we bigaragara ko yakoze gusa ashaka ibimenyetso bishinja kandi nabyo akabitaka akizeho ingufu ku buryo yagiye ashakisha n'ibitagaragara. muzi ko nk'ikintu cya mbere urugero rumwe natanga ni uko umuntu yari afite wamusemuriraga ni Fabien Singaye, umuntu uzwi cyane mu mategeko y'u Rwanda, uzwi cyane mu mateka y'u Rwanda, uzwi ko yari hafi cyane bakoze jenoside. Urumva rero nta kuntu ankete yari zagiye zitabizwa n'uwo muntu zari gutanga ikintu kizima. ubwo n'urugero rumwe nafata rugaragaza yuko depuis le départ kuva mu ntangiriro iyi dosiye yatangiye nabi nta kuntu kugenda neza. Yego, honorable Evode, Maître Richard ati mu by'ukuri izi manza zisanzwe zitinda ariko uru rwagize akarusho. Sinzi namwe ndabizi ko procedure occidentale yikurikirana byaha murayizi, namwe mwakwemeranywa nawe ko rwatinze ku mpamvu zifatika cyangwa zidafatika? Umuntu yakwemeranywa nawe, ntekereza ko uru rubanza rwatangiye muri Mars muri 1998 mu kwezi kwa gatatu. Niho navuga niho iriya miryango irimo bari abapilote bo muri equipage, abapfakazi babo, bari abandi bari mu ndege b'abanyarwanda bafasha ba hafi ba Perezida Habyarimana ndetse na Kanziga, nibwo batangiye iriya procedure. So nubanga ibintu byo muri 1998 turi muri 2022 pempo rutigiye byatwara ubutabera buzatwara imyaka 20, hari n'abashobora kugera aho ngaho bakabwihorera. So gutinda byaratinze, uretse ko imanza nka ziriya nkuko yabivuze mu Bufaransa ziratinda byo ntabwo ari rwo rwa mbere, ariko urungurwo rwaratinze cyane cyane ko rwarurimo gato n'amacenga ya politike, kuko wabonaga indege yarabaye ikintu kimeze nk'igikangisho abafaransa bashaka gukoresha politiki igihe natwe twari dufite ibyo tubabaza ku ruhare rwabo hano muri jenoside. Ngatekereza yuko rero koko byatinze, ariko à la fin bigezaho abantu bashobora kubona nibura icyerekezo cyabyo. N'urubanza nikurikirana cyaha nikurikirana cyaha no ntabwo wanabyiba y'abantu bari hari ibyo barimo kuburana cyangwa se mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Bari abacamanza bitwa ba juge d'instruction mu Bufaransa, cyangwa se investigative judge, so kubakoresha wenda icyongereza mu buryo bumwe cyangwa ubundi ni umucamanza, bavuga ni magistrat du siège nkuko tubivuga, muze ko abacamanza tuvuga ngo hari habahagaze n'abicaye mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko ugiye muri parallelisme wenda ya systeme yacu ushobora kumwita nk'umugenzacyaha, ariko we ufite imbaraga nyinshi kubera ko we iyo haraho ageze akabona nta bimenyetso afite bihagije, urebye akazi ke son rôle essentiel niwe ukora ibyo bita enquête judiciaire, ziriya enquête préliminaire, ziriya enquête zikorwa na police, akorana na police, afite uko akorana n'umushinjacyaha. Mu Bufaransa babita ngo procureur de la République mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko nibura urebye niwe ukora ziriya enquête zibanza. So nabari ba Jean-Louis Bruguère uziko yatanze manda za mbere mu 2006, baravugaga ngo ni juge d'instruction près le tribunal de première instance de Paris. Ejo bundi mu 2020 barabihinduye. Donc ubu ngubu uko byagenda kose, ariko ikigaragara nuko 98 biratangiye birakururanye, bigeze 2006 manda za Jean-Louis Bruguère zishingiye ku kuba nta enquête zigaragara zakozwe. Bihugu bicanye umubano, ambasaderi hano turamwirukanye, ngira ngo mwabonye ukuntu byagenze, hanyuma birazamuka kugera mu 2000 deja ubwabyo. Marc Trevidic na Taripu bamaze kwinjira muri dossier, bo baje kuri tere noneho bakora enquête zabo. Rero resultat byari diametralement opposé n'ibya Jean-Louis Bruguère, ari nabyo byagize credibilité kubera ko n'abantu bari bakoze enquête kuri tere. Muzi ko guverinoma y'u Rwanda nayo hano leta nayo yashyizeho ikiswe komisiyo y'umutsinzi, nacyo hari ibyo cyakoze, hari raporo bakoze ku bijyanye n'iriya ndege, kandi raporo ya Nataripu na Trevidic wabonaga ariyo nibura ikorobora revelation zagaragaraga muri raporo mutsinzi. So urumva ubwabyo rero na ahantu byagize
naho n'ubushinjacyaha ubwabwo busaba noriye donc mbere y'uko bigera no kuri iyo faze même le juge d'instruction nabo ubwabo bamaze kubona yuko abangaba bamaze kubona yuko nta bimenyetso bafite bihagije byatuma kuko ubundi noriye biravuga ngo ubundi ntabwo binozuye ni ukuvuga ngo noriye a poursuivre cyangwa a suivre mu magambo make nta bimenyetso dufite byatuma tujya kuri etape yo kudekansha l'action pénale en bonne et due forme ngo ikomeze. Ndabizi muri abanyamategeko ku buryo rya jambo icyuka ryashaka gusimbura noriye noriye ngo dusanze ari icyuka n'uwashaka yavuga ko ari icyuka muri iyi mvugo yacu ariko ntabwo atansiyo ibintu byatwaye imyaka ingana kuriya bikagira implication politico diplomatique nk'izi zose zabaye ntabwo abantu bagatanga ikameme iyo umuntu bamushyize kuri mandat d'arrêt international ntashobora kuvoyaja. Mwibuke ko hari abasirikare bacu bakuru abayobozi bacu bakuru batashoboraga kuba bakwidegembya mu buryo amategeko abibemerera ugasanga ku maherero umuntu agushyize kuri arrest warrant ntabwo ari ibintu bisanzwe ubwabyo cyari icyuka ariko ni ukuvuga ko abantu siko ejo bundi numvaga Maître Bernard Menge umwe mu bari bahagarariye abo mu bunganira abari bakurikiranywe hano mwumvise ko yavugaga ati abakiriya banjye bajyanywe mu manza z'amaherere zitari ngombwa habaye mise en examen habaye ni ukuvuga ngo ibi bintu ntabwo twavuga wenda gusa umuntu umwanzuro finale niwo tugaragarije ko byari icyuka ariko kuba hari abantu byagizeho ingaruka byonyine kuryama iwawe uri generali w'igihugu ukavuga ngo urakurikiranwe ku bintu by'icyuka ku mugani wawe ubwabyo byari ikibazo même sur le plan psychologique ku gaciro kawe so ibyo bintu byose rero bifite ingaruka byagize ngira ngo rero niyo mpamvu ubona ko n'aba bajije d'instruction ubwabo les enquêteurs ubwabo deja dossier bageze aho ngaho baravuga bati nta bimenyetso dufite byatuma dukurikirana même bizamutse mwibuke ko iyi ordonnance ya juge d'instruction ubundi bavuga ko kuva uwo les parties civiles abatanze ibirego kuva babimenyeshejwe baba bafite iminsi 10 yo kuba babijuririra barabijuriye nibyo byabaye ariko même au niveau ya chambre d'instruction de la cour d'appel le parquet yari yarekaramye yari yasabye nayo noriye donc no kuvuga yuko rero umuntu wagombye kuba agufasha mu gukurikirana iki kirego cyawe au départ ne juge d'instruction hanyuma kuri phase ya parquet kuko abantu bateteranya juge d'instruction na procureur buriya yintervena kuri phase y'urukiko wajya mu rukiko ariko juge d'instruction ntabwo ari ujya kuburana mu rukiko niyo mpamvu nakubwiye ngo ushyize muri parallelisme ureba nka systeme yacu yaba nk'umugenza cyaho ukora amaperereza yibanze ariko aba bantu nabo muri pole antiterroriste bundi akenshi bakunze ku intervena cyangwa se kujya mu madosiye akomeye arimo n'aya ngaya yiterabwoba ni ukuvuga rero urebye kuva mu 2018 uko byagenze le 21 décembre hari icyemezo kirafashwe hanyuma baravuze bati noriye barongera barakomeza bakora ibyo bita pourvoi en cassation kugeza ubwo ejo bundi babakura inzira ku murima bati iki cyuka nta kintu kirimo so nkuko wabivugaga Ladislas muri urwo rugendo rw'iyo myaka ingana ityo ku munzani ibiro byabaye byinshi kuri wowe nibi n'iby'ubutabera n'ibya politike. urakoze iyi dosiye njye ndayisesengura ntabwo ndi inzobere mu by'amategeko ariko ndayisesengura nk'umunyarwanda wayikurikiranye ukurikirana n'imibano y'ibihugu n'ukuntu ibihugu biyoborwa nkeka yuko ikintu cyatumye iyi dosiye itinda ari uko yari iri mu ruvangitirane rw'ibintu byinshi yari mu ruvangitirane rw'ibyo twita amategeko n'iby'amategeko ndayubaha n'abanyamategeko bagira ububasha bwinshi cyane ariko bakaba abanyamategeko ku ruhande rumwe bakoreshejwe mu nyungu za politiki cyangwa se bagize kubogama mu mpamvu zinyuranye ariko zigaragara ko harimo politiki. Amagambo abiri barakoreshejwe cyangwa barabogamye byombi impamvu mbishyira hamwe ni uko ubu ngubu turavuga ngo urubanza dosiye irangiye bayicuka ariko ni ukuvuga ngo dosiye bayicuka ni iyihe dosiye aba bose ni dosiye ya Juge Bruguiere kuko ijya gutangira
nk'ukuntu honorable Fode yabivugaga ijya gutangira yatangijwe na Jije Bruguière yahawe ikirego n'abafasha babariye abapilote ariko harimo n'umugore wa perezida Habyarimana ariko cyane cyane wayikurikirana kubera ko hari abafaransa bapfiriye muri iriya ndege ariko ayitangira ryari yayitangiye mu 1998 icyo gihe ntitwakwirengagiza ko no mu Bufaransa bari bamaze gushyiraho komisiyo ya Kiresi bari bafite komisiyo irimo kuvuga ngo ese uruhare rw'Ubufaransa mu Rwanda kuko icyo gihe ntabwo bangoma jenoside yakorewe abatutsi ni mission d'information imwe ya Paul Keres yes niyo ngiyo y'abadepite noneho igihe bashyizeho mission y'abadepite yo kugira ngo isuzume uruhare rw'Ubufaransa mu byabaye mu Rwanda kuko niko babivugaga ndakoresha amagambo bakoreshaga icyo gihe ariko igihe noneho bageze hagati batangiye kuvuga bati tugiye guhamagaza ababaye ba perezida ababaye ba minisitiri b'intebe ababaye mu nzego za gisirikare n'abandi bose hazamuka dosiye ya Bruguière noneho izamuka nk'aho igiye kubangikana dosiye y'abadepite barimo gukurikirana igihe abadepite batangiye gukurikirana uruhare rw'Ubufaransa Bruguière noneho azamura dosiye yo gukurikirana FPR kuko buriya ntiwavuga ngo urakurikirana warikoreshe umuyobozi w'ingabo umuyobozi mukuru w'ingabo ukurikirana abayoboye inzego z'iperereza uyoboye ukurikirana abari bakuriye ibikorwa bya gisirikare ngo uvuge ngo ntabwo urimo gukurikirana FPR ntabwo byashoboka ni ukuvuga ngo we ni nayo mpamvu mu kurangiza dosiye ye mu cyo nakwita note d'instruction yatangiye avuga ngo mu mpera ahagana mu mwaka wa 1990 ngo havutse umutwe w'iterabwoba witwa FPR atangira dosiye ngo havutse umutwe w'iterabwoba witwa FPR ni ukuvuga ngo igihe abadepite batangiye gukurikirana leta yabo y'Ubufaransa undi atangiye gukurikirana FPR kugira ngo agire kuyobya uburari cyangwa kuvuga ngo ariko abo murimo gukurikirana cyangwa ibyo mushaka kumenya murimo kwibeshya ahubwo ni mukurikirana uru ruhande bitangirira aho ngaho rero ibyo ngibyo rero bishyize hamwe byombi uza kuhita ubona ukuntu ibintu byari bimeze n'impamvu mbona ko iyi dosiye yaje gutinda kuko nibyo yatangiye muri 1998 imara imyaka 8 arimo kuyikurikirana 2006 atanga manda ariko ziza kuba manda byaje kugaragara ko nubwo tuvuga ngo n'umucamanza wigengaga byaje kugaragara ko hari aho yakoranaga n'ubushinjacyaha hari aho yakoranaga na parike kuko byaje kugaragara ukuntu yagiye yandikirana na za parike ariko ntibibujijwe ntabwo bibujijwe ubundi umugenzacyaha n'umushinjacyaha bashobora gukurikirana kuko bariya bo n'abashinjacyaha hari igihe bamuhaga bumwe mu buhamya cyangwa utanga ubuhamya bwavuye Arusha ariko noneho impamvu binabivugaga ni uko byaje no kugeza igihe bigaragara yuko mu gihe yakoraga iyi dosiye hari na bamwe muri guverinoma bakoranaga na Bruguière nari nacyo cyaje gutuma igihe yatangaga manda u Rwanda rwahise noneho rwirukana ambasaderi w'Ubufaransa ni ukuvuga ngo kuva mu ntangiriro yari dosiye ifite umwambaro w'ubutabera cyangwa ufite isura y'ubutabera ariko iremenya kuri ari politike ari uguhakana jenoside yakorewe abatutsi ndetse no gushaka kuvugurura amateka mashya uribuka icyo gihe muri 2006 ariko wowe wabyibuka gusa abadukurikirwa murabibibutsa cyangwa mu bibabwire abakiri bato icyo gihe habaye gucana umubano hagati u Rwanda rufashe icyemezo cyo guhagarika umubano warwo n'Ubufaransa impaka zarakomeje ziragibwa bamwe bakavuga bati no ifare gukurikirana iki kibazo mu buryo bw'ubutabera bakacyatakira mu nkiko abandi bati oya no gucana umubano n'Ubufaransa cyari icyemezo gikwiye kiboneye ubwo ntituri bujye muri izo mpaka zabayeho nuko abantu babyumvaga mu buryo bugiye bunyuranye kiriya cyemezo Maître Vode cyari icyemezo gifashwe mu buryo bwa diplomasi ariko ikibazo kiri mu butabera uyu munsi yo mu bireba noneho musubije amaso inyuma ni iki cyakoze ni diplomasi yakomeje gushyiramo imbaraga ni ubutabera bwageze aho bugaruka mu murongo wo kuvuga ngo reka turebe koko icyo aba bantu bapfa iki bihugu bipfa rega bo ubirebye nk'umuntu uri netere bya bindi bita ngo nukurarama iyo unareba terminology zagiye zikoreshwa mu kanya ninjira nakubwiraga ngo au final le dossier politico judiciaire yego qui empoisonne les relations franco-rwandaises donc no kuvuga ngo ni dossier ubwayo yari uburozi
ariko no kuvuga ngo ni politico judiciaire en soi, kuko urabona ni dosiye abafaransa urebye bo bayikoresheje nk'igikangisho kugira ngo u Rwanda rureke gukurikirana uruhare rwabwo muri jenoside. Donc ufite yari contre attaque nibyo Radisirasi yavugaga, kuko mission d'information ya Paul Keres exactement yagiyeho muri uriya mwaka. Hanyuma kuba abantu bariya bakoreshwa kuko bakute indege bo muri 94 sinavuga wenda ko muri 98 abo bita reparti civile cyangwa bapfakaze babari abapilote na bari abandi bari mu ndege wenda bari batinze kujya gusaba ubutabera. Ariko urebye ukuntu iyi dossier yagiye imeze, cyari ikintu kimeze nkaho abafaransa basa nashaka kuvuga ngo nimureka kudukurikirana kuri jenoside natwe indege turayireka. Donc urumva icyo kintu ngewe se mon point de vue byasaga naho bimeze gutya ngo nimureka kudukurikirana ku ruhare rwacu muri jenoside natwe iby'indege turabireka. Ariko iby'indege nabo bari bazi neza ko nta kirimo, kuko kugeza ubu ngubu ngira ngo ugerageje gusesengura no kureba wenda kuvuga ngo le dossier yo kuba yari irimo politique cyane nkuko babivuze, yaragizwe igikangisho cya politike kuba en soi nayo ishobora kuba dosiye y'ubutabera parce que le crime a eu lieu d'après tout. Indege koko yararashwe ni ikibazo gisigaye kuvuga ngo parki, ariko none ikigaragara nuko na raporo za Trevidic icyo zigaragaza zavanyeho piste yo kuvuga ngo indege probably biragaragara indege ntabwo yarasiwe Masaka, ahubwo ishobora kuba retire misile zaraturutse mu kigo cya Kanombe, ari nabyo bijya bihura n'ibyavugaga muri raporo Mutsinzi. Ariko noneho kugeza ubu ngubu ubundi Noriye twavugaga Noriye, ariko nituvuge ngo impamvu zishobora gutuma habaho Noriye nizihe ni nyinshi zishoboka, ariko muri ibyo ngibyo imwe ishoboka ni ukuvuga ngo lorsque le prévenu n'a pas pu être identifié. Donc on ukuvuga ko iyo nako l'auteur je dis iyo wakoze icyaha atashoboye kumenyekana, icyaha buriya cyarabaye, ariko ikibazo kimwe gisigara kuvuga ngo uwagikoze ninde. None rero abajyanye ibirego bya parti civile bo bafite abo baregaga RPF n'ubuyobozi bwayo. Uyu munsi rero sinzi niba bari bubihindure bavuge bati noneho reka turebe dans l'autre cas, noneho reka turebe muri kote muri rwa ruhande rw'inagorwa, noneho turebe niba ariho twashakishiriza. Kuko kugeza ubu ngubu ni ukuvuga ngo ubutabera bw'Ubufaransa bwo bwakoze enquête bukurikirana za piste bwari bwahawe, kandi nanone ntabwo ubutabera bw'Ubufaransa aribwo noneho bumaze kugeramo hagati bugasa naho bukoze intoki ku yindi piste nayo ntabwo bwayikurikiranye. Donc ni ukuvuga ngo nayo ndimo mvuga za mpamvu hashobora kuba prescription de fait, hashobora kuba ukurikiranywe yaritabye Imana, hashobora kuba ibyitwa amnesty kuko uzika amnesty ya refe uwari utaraze kurikiranywa ahubwo bigahwaniramo. Ariko ndavuga ngo iyindi mpamvu ni imwe muzo bavuga nizivuga ngo iyo uwakoze icyaha cyangwa ukekwa atashoboye kuko yari wakoze icyaha atashoboye kumenyekana. Uyu munsi rero wenda hari n'ikintu navuze attention muze kwirinda wenda kuba abantu bagwa muri piège. Navuga ngo hariho decision, hariho icyemezo cya burundu kuko la cour de cassation muri ordre judiciaire y'Abafaransa niyo la haute juridiction ni tugifite systeme y'Abafaransa kera mbere ya 2004 mu mavugururwa twakoze mu nzego z'ubutabera natwe twagiraga ishami ryitwa cour de cassation rishyikirizwa za pourvoi. Akazi kayo byari ukuvuga ngo babyitaga nibyo urukiko rusesimanza. Yes, abarundi nibo babyita ngo ni gasambura manza. No kuvuga ngo iyo bamaraga gukasa, donc ibyo bita les pourvoi en cassation, bo ntago bavugaga ngo tugiye kwicara ngo tuburanishe. Naba mu Faransa bakoresha les mémoires, ntago bavuga ngo hari débat contradictoire yabaye muri cour de cassation kuri ibi ngibi. Bo icyo baba bareba n'urubanza rwo mu Faransa rwose iki cyemezo cya cour de cassation giciye neza kuko cyano kureba ngo ese hari ibimenyetso byirengagijwe, ese hari procedure yapfuye, ese hari amategeko yaba yarishwe. Iyo basanze byaragenze kase barakasa, ariko ntibahita bajya muri fo, bahita bongera kuramvuya nanone l'affaire mu rukiko rubifitiye ububasha mu bijyanye no kuburanisha mu mizi. No kuvuga ngo rero ibi ngibi iyo havutse ibyo bita donc des éléments nouveaux, on peut ouvrir le dossier. Noneho icyo gihe nibwo bavuga ngo bagiye gukurikirana noneho
une nouvelle procédure donc pour les nouvelles charges donc icyo gihe bakavuga bati hari renouveaux éléments hari ibimenyetso bishya hari ibintu bishyashya bibonetse bitigeze biboneka uzi ko n'abantu mu gukomeza gutinza ibintu uzi ko General Kayumba yavuze ngo arashaka ngo kuzajya gutanga ubuhamya uzi ko Rudasingwa yagiye nawe akajya avuga ngo hari ibintu ngo His Excellency yamubwiye ari mu kwa karindwi donc ku buryo wabonye ko bavuga ko meme de témoignages ziri contradictoire hari abagiye bisubiraho donc ibintu abantu bamwe mu kinyarwanda twita le widiri donc numvise bavuga sibyo donc nukuvuga ngo nta kimenyetso na kimwe gifatika kiri muri dossier ubwo ngubwo rero nicyo kintu gituma procureur ikintu gishobora gutuma habaho réouverture baravuga ngo niyo décision d'honorie yabaye motivée en fait et non en droit donc nuvuga ngo hari les nouveaux éléments hari ibintu bishyashya bibonetse ariko muri dossier je ne pense pas ntabyo bazabona kuko ibintu batabonye mu myaka 20 ntaho bazabikura ariko sinzi noneho niba bahindura loka mwibuke ko iriya loka de auto extrémiste bavuze na Kanziga yirimo kandi noneho muri procédure arimo nk'umuntu wo muri parti civile hanyuma noneho n'ikindi kibazo cya kabiri ibintu abafaransa imikino baba barimo ntabwo mbizi iyi noriye isohoka nanone la juge d'instruction umucamanza nanone urimo gukurikirana Kanziga gata pour complicité muri génocide complicité no muri crime contre l'humanité donc enfin ya kubijyanye na Kanziga gata nawe yavuze ko yarangije iperereza rye donc elle a clôturé ses enquêtes hanyuma ariko ntiyavuga ikirimo ntago ntiyavuze ikirimo ariko Prelude yewe ndabona nabwo bigana muri Noriye kubijyanye na Kanziga ntago yigeze avuga ikirimo ariko possibilité de mise en examen simbizi wenda maître Richard uri mu Bufaransa araza kutubwira ariko urebye gusohokera rimwe n'iki cyemezo akavuga ati perereza narirangije ntavuga ikirimo bo ariko possibilité de mise en examen nge simbibona mbona bishobora kuzinjira muri Noriye nabyo ariko bo nta zairema zidosiye yakanzaga byo mfite ariko ikigaragara cyo nuko nkuko babivuze le dossier était carrément politico diplomatico judiciaire uyireba yari iri mu ruvangitana rw'ibintu byinshi yaragizwe igikangisho cyo kuvuga ngo ufite cyari igiturufu nabo bafite bavuga bati nimutareka kudukurikirana kuri genocide natwe turazana indege ngewe nuko mbyumva ni munyihanganire Ladislas ndaguha ijambo icyo gitekerezo warunsabiye umwanya reka ukigumana ariko uze kugitanga mu kanya Maître Richard Gisagara mu kanya umusesenguzi turi kumwe hano Ladislas Ngendahimana yavuze ngo muri iyi dosiye ubona ko ikurikirana cyaha ryabayemo kubogama cyangwa gukoreshwa mwe muri aho ngaho ni iki cyagaragaye cyane ni ukubogama bya muntu ni ugukoreshwa ni iki kuri mwebwe ndumva ngewe navuga ko ari byombi kubera yuko erega icyemezo cyafashwe na Juge Bruguière au départ unakirebye mu rwego rw'amategeko nkeka ko ari n'icyasha kinini cyane mu bucamanza bw'Ubufaransa ni ubwa mbere ugisomye uko cyanditse nta nubwo wamenya ko ari icyemezo cy'umucamanza ubundi icyemezo cy'umucamanza kiba ari icyemezo gifatika gifite motivation isobanutse igaragara naho iyo usomye icyemezo yafashe icyo gihe bwa mbere nka juge d'instruction wagira ngo ni nk'igitabo cya Roma cyanditse ntabwo sincèrement dès le départ n'umuntu utazi ikibazo cy'u Rwanda n'Ubufaransa umuntu w'umunyamategeko gusa uje akakireba akacyumva akagisoma ahita abona ko harimo ikibazo ubwo rero ndumva byombi ni umuntu yabivuga hari ukubogama hari no gukoreshwa kuko uburyo akete zakozwe abantu yagiye abaza abamutsadurije abagiye bamufasha gushakisha abo bantu bose urumva abantu yabazaga nabo yabaga hawe n'uriya Fabien nabo yashakaga ni wamutsadurizaga urumva dès le départ nta kuntu byari kuvamo ikintu kizima ndumva rero byo yabivuga hari kubogama cyangwa se gukoreshwa byombi ndumva ari temeze ebyiri umuntu yakoresha kubera yuko hanyuma hamaze kugaragara Maître Richard hamaze kugaragara raporo ya Natalipu na Marc Trevidic aho mu Bufaransa ntabwo umurego wo gukurikirana iki kibazo wagabanutse kuri mwebwe muhari évidemment byahise bigabanuka kubera yuko icya mbere
uzi ko abajije bombi uvuze Nathalie Pousse na Trevidic baje mu Rwanda ibyo Brigade atari yakoze. Ikindi kandi bo bafashe umwanya uhagije bakora ankete babaza abantu benshi barangije hagarutse klima navuga ngo iki ibya mbere ankete ya mbere wabonaga ari politike ankete ya kabiri nibwo wabonye none bibaye judiciaire. Urumva icyo gihe byatumye hahise hazaho gutuza tutangira kubona ko ibintu bitangiye kujya mu buryo dutampliswe muri iyo minsi nanone usibye n'ibyo myitwarire ya Trevidic ni nabwo ubucamanza bw'Ubufaransa bwatangiye kugenda ubona ko butangiye gusobanukirwa n'ibintu ubona ko butangiye gukora ibintu mu buryo ubona amategeko nk'uko byabuzwa ari politico judiciaire wabonye ko bitangiye kuba plus judiciaire que politique. Igihe urumva byatumye klima imera neza none umuntu atangira kubona ko amaherezo ibintu bizasubira mu buryo. Ni ikibazo mwebwe muri aho wenda mugikurikirana nk'abanyamategeko birumvikana niho muri niyo mirimo yanyu ya buri munsi, ariko mwatubwira ko nk'abandi banyarwanda bari aho la communauté rwandaise la communauté française aho ngaho ni ikibazo wabonaga bakurikira cyangwa ni ibintu biri muri prétoire aho ngaho muri za nzu z'ubutabera mu ngoro z'ubutabera gusa? Oya, icyo abanyarwanda bagikurikira cyane ngira ngo muribuka yuko ndumva hageze nyakubahwa Evode igeze kubikomozaho. Muzi ko mu bantu bigitangira bwa mbere ankete zabayeho zibaho nta munyarwanda uzirimo ari ankete ikorwa na Juge Bruguière gusa ari ku ruhare rw'Ubufaransa. Noneho muri aba bayobozi bakuru b'ingabo bashyizwe mu majwi muzi ko hari umwe wafashwe, noneho amaze gufatwa icyo gihe kigaragaza ko abanyarwanda babikurikiranye cyane nk'uko wari ubimbajije. habayeho imyigaragambyo y'abanyarwanda bajya kwakira baza kwigaragambya ku rukiko ubwo uwo musirikare mukuru yafatwaga, ku buryo ndavuga n'ubwa mbere mu manza ziri hano imanza zimaze kuba nyinshi muri iyi minsi habayeho kwigaragambya k'abanyarwanda. Urumva dero depart abanyarwanda baragikurikiranye cyane icyo kibazo kugera kuri ubu ngubu ni kimwe muri dosiye zavugwaga cyane twarebagaho twese. Voilà, muri iyi minsi wenda nk'uko ahuje Nathalie Pousse na Trevidic batangiye wenda abantu babaye nk'aho bari demobilize gatoya kuko babonaga ibintu bijya mu buryo, ariko dero depart icyo kibazo abantu baragikurikiye cyane. Communauté rwandaise yose yarahagutse irahagarara hagiyemo niyo myigaragambyo nk'uko amaze kubabwira. Ni uruhe ruhande rwari rufite ingufu muri iyi dosiye? Ari uruhande rw'abarekara mu butabera ku bapilote b'Abafaransa baguye muri iriya ndege cyangwa se uruhande rw'umuryango wa Habyarimana? Nabo ariko nabo rega bagenda bacika intege muri iyi minsi. Au départ bari très virulent kuko iyi niyo dosiye babonaga kuri nyine yari igikangisho kuri bo, bavuga bati voilà iyi niho tugiye kubafatira voilà. Ariko ubu nabwo basigaye barakonje ntabwo tukibabona cyane. Aho durutse kubabona wenda ni muri rwa rubanza rwa Kabuga, ubwo Kabuga yari ahari nabwo yafatwaga yaburanye bwa mbere nibwo wongeye kubona bagaragaye, ariko muri izi dosiye ntabwo bakomeje kugaragara cyane. Kera bigitangira muri za 1998 za 2003 ubwo effectivement umuntu yabonaga ukabona bari mobilize, ariko ubu ngubu bazi ko bari mu marembera nk'uko bijya bivugwa ntabwo iba kigaragara cyane. Ladislas umukanya wari wasabye umwanya. Ese nari nasabye umwanya kuko hari ikintu twatangiriyeho tuvuga impamvu kuba iyo dosiye yaratinze cyangwa uru rubanza rwaratinze, denda tubyekoresha ijambo urubanza, ariko nibyo ndavuga ngo umwana apfa mu iterura. Impamvu ntashatse kukigarukaho ni uko iyo Bruguière aba yarakoze iperereza neza koko nk'umugenzacyaha cyangwa umucamanza gukora iperereza ry'ibanze, iyo aba yarakoze iperereza rye neza ntabwo iyi dosiye ari gutinda nk'uko yatinze, kubera yuko aho yicariye mu biro bye akaganira na ba Singaye, akaganira na ba Philippe Rengensi, akaganira na ba Ruzibiza, akaganira n'abandi, bakamubwira ibintu agakora roma bamugani nk'uko Maître Gisagara ivuga, agakandika raporo ye. Noneho aho kugira ngo akore na raporo y'ubutabera agakora raporo ya politiki, kuko yatangiye avuga ngo mu mpera z'igihumbi 1980 ngo havutse umutwe w'iterabwoba witwa FPR. Icyo kibi cya mbere. Atangiye dosiye ye atangire ku mwanzuro wa politiki kurusha uko atangiye ku ntangiriro ya dosiye y'ubugenzacyaha. Icyo ni icya mbere.
icya kabiri impamvu mbona yatinze ntabwo ngewe ikibazo kinini nagishyira kuri dosiye nyirizina, nagishyira ku bakoze dosiye n'uburyo bayikozemo. kuko Bruguière amaze gukora dosiye ye hagati y'igihumbi cyenda mirongo icyenda n'umunani n'ibihumbi bibiri na gatandatu agasohora manda, u Rwanda rwirukanye ambasaderi w'Ubufaransa, ariko hagati aho rushyiraho na komisiyo ya mucyo. Komisiyo ya mucyo noneho iza nayo irimo, habaye komisiyo ebyiri. Hari komisiyo ya mucyo yasuzumaga uruhare rw'Ubufaransa muri jenoside yakorewe Abatutsi, haba na komisiyo ya Mutsinzi yasuzumaga cyangwa yakurikiranaga aba barahanuye indege n'ukuntu yahanuwemo. Noneho ni ukuvuga ngo habayeho dosiye mu Bufaransa ya Bruguière, mu Rwanda habaye izindi dosiye ebyiri nazo zitoroheye Ubufaransa. Hajemo bariya abacamanza ba Natalipu na Trevidic, noneho nabo baje bagomba gusana ibyo Bruguière yari yarangije, ariko banaje bagomba nanone gusubiza ku byo u Rwanda rwakoze. Ni ukuvuga ngo Bruguière yatangije ikintu kimeze nk'igisasu, kimeze nk'aho cyaturikanye ubutabera bw'Ubufaransa. Njye mbona yarabateze ikintu kimeze nka mine kitaboroheye, ku buryo ibyo barimo gukora byose bafite umutego w'ibanze Bruguière yabateze, byari ukwisubiza agaciro. bafite umutego w'ibanze yabateze, bagomba guhora barwana nawo kugira ngo bagaragaze koko ko bagomba gutanga ubutabera. tugaruke gato, nibyo mpamvu uravuze ngo uratuganirira nk'abantu bose babizi. Raporo ya komisiyo Mutsinzi, Mutsinzi Yohana yaratabarutse, mu gifaransa bavuga ngo peya soname. Iyo yakurikiranye by'umwihariko ikibazo cy'ahanurwa ry'indege, ubwo ni ku ruhande rw'u Rwanda, yari yerekanye iki? Urumva ahantu byapfiriye, reka buriya Bruguière yashoje avuga ngo indege yahanuriwe i Masaka, ngo abarashe indege ngo bari i Masaka. Aho hantu i Masaka ntiyigeze ahagera. Bruguière yakoze iperereza rinda rirangiza adakandagiye ku butaka bw'u Rwanda na rimwe, ariko agira umwanzuro uvuga ngo abarashe indege bari i Masaka. Ku ruhande rumwe njye nk'umusesenguzi reka mvuge ngo bwo iba yararasiwe i Masaka, ese Masaka hari mu butaka bugenzurwa na FPR? Icyo ni icyambere nk'umusesenguzi nacyo nakibaza. Ariko noneho yanabivuze atigeze ahagera. Nawe hano Masaka umaje uti ni hehe, hafite korodone zimeze gute? Abo yabajije, bamwe mu bo yavugaga yabajije bavuga ko ari batemwe oculaire et auriculaire, bamwe na bamwe barabibonye cyangwa barabyumvise. Abo bose abo yabajije bose kandi bakavuga ko bari Abanyarwanda. Abo yabajije bose baritemwe auriculaire. Bose bavugaga n'ababyumvise, kuko nta n'umwe wigeze avuga ati ni njye wayihanuye. Nicyo twita amabwire Elizwidi. Bamubwiye ngo numvise ko, ariko nta n'umwe wigeze avuga ati ni njye wayirashe ndaha. Icyo ni icyambere. Icya kabiri noneho komisiyo ya Mutsinzi wayoboye n'urukiko rw'ikirenga rw'u Rwanda, yo yaje kuvuga yuko igaragaza yuko abarashe indege baturutse mu kigo cya gisirikare cya Kanombe. Iyi raporo iza kugaragara kuko icyo kigo cyo uko byamera kose n'inkotanyi zaba zaragize gucengera, ntabwo zaba zaracengeye mu kigo cya gisirikare cya Kanombe. Itariki zagifatiye hirazwi, ni mu kwa gatanu. Indege yahanutse mu kwa gatanu. Ibyo byose byagaragaye ntunganira Tsirasi ko akse muri iriya zone, access muri iriya zone yari na zone irinzwe cyane, kugira ngo kumva ko hari umuntu muri RPF winjiye muri iriya zone agashobora kuba yakoreramo igikorwa nk'icyo, abahazi bose bavugaga ko byari bigoye. Noneho habaye izo raporo ebyiri. Ya Mutsinzi yigaragaje yuko abahanuye indege bari mu kigo cya gisirikare cya Kanombe. Iyi raporo buriya u Rwanda rwo rwakoraga raporo mu gihe ba Trevidic bamaze kwinjiramo na Natalipu. Izi raporo zose bazihaye Ubufaransa, bazihaye abacamanza kugira ngo banazikoreshe. Mu kuzikoresha rero, ahantu mbona ba Natalipu na Marc Trevidic bakoze ikintu navuga ko ari ubunyamwuga, sinzi niba koko ari ubunyamwuga kuko sindi umucamanza, sinigeze mba mu butabera, nuko nibura bo bageze igihe bashyiramo ikintu cya gatatu, kuko guhanura indege kugira ngo umenye ahantu yaturutse ugomba gukora enquête balistique. Bo bageze igihe noneho basaba ko hakorwa iperereza rishobora noneho rishingiye ku bumenyi ku by'ibisasu n'iby'indege, kumenya ngo ese kugira ngo indege igwe ireba hano umuntu yaba yarayirashe aherereye he, kugira ngo indege igwe muri iki cyerekezo, cyangwa ukurikije aho yabaye tushe, ukurikije aho igisasu cyayihamije, aho igisasu cyayihamije naho yaguye. Kuko buriya ngo ino manyereye ku rukoma ariko igwa mu mamera, no kwanga ngo ntabwo wanyerera ujya inyuma.
ntabwo ushobora kunyerera ujya aho uvuye unyerera ujya imbere noneho mbwira vuba ngo zihiye kare ko wageze noneho ubanza yari inyamanza inyamanza yanyereye ku rukoma igwa mu mamera ati kwisanga biraguma noneho rero inyamanza iyanyereyemo iravuga ngo zihiye kare ko bagesera ikomereza noneho rero impamvu ngiye mbigarukaho ni uko nibura bamaze gukora iri perereza noneho ryo kuvuga ngo ese dushingiye ahantu igisasu cyarashe n'ukuntu indege yaguye ese birashoboka yuko uwaba yararashe indege yaba yarari kuri uriya musozi kuko isasu ryarashe ku ruhande rwo haruguru kandi uturutse i Masaka warasa ku ruhande rwo hepfo bavuga bati ntabwo bishoboka iperereza rya burigeri mu ntangiriro mu buryo bwa balisitike naho ryatereye agaciro ntabwo ari isasu ushaka n'imisire imisire ariko ni igisasu kinini gihanura indege ariko icyo nashaka kuvuga ni uko iyi dosiye gutinda kwayo byaturutse kuri nyirabayazana burigeri ariko noneho n'uburyo icyo wari wabajije uti raporo ya Mutsinzi yagaragaje iki n'ibyo ngibyo nari ndimo gusobanura ariko ibyo ngibyo Mutsinzi yagaragaje n'iperereza rya Marc Trevidic na Natalipu nicyo byaje kwerekana nanone ko abarashe indege byanze bikunze bari baherereye mu ruhande rw'ikigo cya gisirikare cya Kanombe byanze bikunze rero icyo kigo cyo cyari mu maboko ya Exfar ariko ikibazo ahantu gikomereye muri iyi dosiye kuva mu ntangiriro kuki aba bacamanza abantu bagiye gutanga ikirego aho kugira ngo bagenze icyaha ahubwo bakagenza uruhande rumwe kuko bavuga bati ikibazo dufite ni indege yari irimo abantu bacu yahanuwe bari kugenza uburyo indege yahanuwe aho kugira ngo batangirire ku musingi remezo wo kuvuga ngo iyi ndege yarahanuwe kandi yahanuwe na FPR n'abayobozi bayo kuko urumva byose byatangira kuvuga ngo uko byamera kose tugomba kugaragaza yuko iyi ndege yahanuwe na FPR tukagaragaza n'abantu bo muri FPR bayihanuye aho ngaho rero niho ibintu byatangiriye nabi ari nayo mpamvu mbona ko iyi dosiye gutinda kwayo yabayemo amakosa menshi mu ntangiriro nk'uko na Maître Richard yabivugaga ku buryo itashoboraga kwihuta cyangwa kurangira vuba kubera yuko hari harimo amafuti menshi n'amakosa menshi ku buryo mu buryo bw'ubutabera hari byinshi byasabaga kugororoka ese muri iryo kurikirana cyaha ubundi twumvise bavugagamo abantu bari ba ofisiye superiyeri wenda byaza muri bya bindi bya responsabilité du supérieur hiérarchique du supérieur hiérarchique hari aho bari barigeze bagaragaza hari aho barigeze bagaragaza unité commando nyiri gikorwa amazina bo hari abantu bavugamo ngo bita letireri bavugamo umuntu witwa Hakizimana Eric na Frank Nziza ngira ngo nabo babiri bavuga ngo nibo letireri hanyuma ikindi ngira ngo rega musomeri yakira cyemezo cya cassation hari abantu bagenda bavuga ngo ziriya tube zari zirimo misile kugeza misile uretse bamwe baravuga ngo ni de fabrication russe hari ngira ngo umvise ubuhamya bwo ari Minister wa Defense hano muri za 93 cyangwa na kabiri witwa Gasana James uvuga ngo Exfar ntabwo yari ifite izo misile abandi bakavuga ngo zaguzwe mu Burusiya ngo iske zaguzwe ibyo byose izo enquête ntazigeze zikorwa deja baranavuga bati nta na boîte noire yabonetse deja no muri cour de cassation yaba memorebye na décision ya chambre d'instruction ya cour d'appel hose icyo banakubwira nuko kubwira bati nta boîte noire nta perereza ryahise rikorwa ku kanya ryatuma hashobora kuboneka ibimenyetso donc les preuves matérielles ibimenyetso bifatika donc nta biri muri iriya dosiye nabyo nta bihari hanyuma ni ukuvuga ngo rero iyo ugenda ureba hanyuma nagira ngo gatoya ntunganire Ladislas ku kintu yavugaga ndetse na Maître Richard yavuze buriya iriya dosiye ya Bruguère ni nayo ntuza uwitwa Mireles nawe ni juge d'instruction muri Espagne nawe niyo yongeyeho ibindi bigambo nawe akora ikintu cye yise dosiye kuko urebe bose batangira bita RPF umutwe w'iterabwoba donc noneho urumva nabo bakavuga ariko uwo muri Espagne we yavugaga yuko ngo ashaka gukurikirana ngo we yakoresheje ibyo bita compétence universelle ko bashaka gukurikirana ibijyanye ngo abantu baba padiri cyangwa bihaye Imana ngo baguye hano ariko ikintu navuga nuko buriya Jean-Louis Bruguère akoresha atangiriye dosiye buriya ntabwo yakoresheje compétence universelle we yakoresheje
bya bintu biri mu mategeko mpuzamahanga n'ububasha bita competence extraterritoriale ibihugu bifite, we ashingiye ko kuba muri ba victime harimo abafaransa. donc ni ukuvuga ngo hari ububasha igihugu kiha iyo victime ari umwenegihugu wacu dushobora gukurikirana uwaba yaramukoreye icyaha aho ariho hose. iyo ngengera ngo nibyo Bruegel we yakoresheje, etandoneke Miroresi we yakoresheje ibyitwa competence universelle. ariko rero ubireba uko byagenda kose at the end iyi dosiye navuga ngo yari urusaku gusa, yari urusaku. ariko ibyo wavugaga ngo bya unité byaki, urabona hari ibintu bagiye bavuga, hari ubuhamya bw'abitwa Babuduru Ruzibiza, hari abo ba Rudasingo bavuga ngo bumvise babivuga. donc noneho ukavuga ngo misile ngo zavuwe aha, ngo zazanywe muri pick up, ngo hanyuma ngo twebwe twari turi hariya muri CND. donc urumva baravuga ngo babandi hari buzi ko hari batayo y'abasirikare 600 bari hano bari baraje kurinda abanyapolitike. donc bo bavuga ko abagiye kurasa iyo ndege bavuye muri abo bariya babiri ba Frank Nziza na Hakizimana Eric. donc ni ukuvuga ngo ibyo bintu byose ni inkuru zimeze nk'izo mu kabari, nta kintu na kimwe wakubwira ngo cya constitue dossier judiciaire iri solide. donc ibyo uvuga ngo bidentifie unité la réponse no. ibyo rero wavugaga ngo ni command responsibility no, ni ibintu nyine bashingiye kuri ayo makuru bagiye babona. bamwe hari abantu bagiye bava hano bahunze, harimo abo ba Ruzibiza, harimo abandi basirikare bato. donc abantu bagiye bajya kwa Bruegel ngo bagiye gutanga ubuhamya. Abdul Ruzibiza ngira ngo we yari yaramaze no kwiretracta, yabaga muri Norvège. we anavuga yuko bababwiraga ngo bashobora kubaho ubuhungiro, bashobora kubarinda, bashobora kugira ibyo babemerera. nyuma hari n'abavuze ko hari ibyo babemereye batabahaye. donc ngira ngo urumva yari dossier manipulé dès le départ, nibyo Maître Richard yavuze. idosiye rero yatangiye nabi, bya bindi bavuga ngo umwana apfira mu iterura. Maître Richard, icyemezo rero kirafatwa ku wa 15 Gashyantare uyu mwaka, cyarafashwe aho mu Bufaransa cyakiriwe gute? navuga ngo abantu bari ruhukije, niko navuga ko yuko twari tumaze kurambirwa dès le départ. byagaragaye aho kuva le juge Trévidic na Nathalie Pousse bagira mu Rwanda bafata icyemezo, twe twavugaga tuti ukuri kuragaragaye, nimugeraho mwereke komeza kudutesha umutwe tujye ku bindi bibazo bikomeye biriho bigaragara. ariko rero nyine ubucamanza bwakomeje inzira yabwo bifata umwanya, haba nyine icyemezo d'abord muri Trévidic yari yafashe na Nathalie Pousse, habayo pourvoi en cassation. urumva byafashe imyaka myinshi, 2018 parquet. ubundi ni naho mvuga ko umuntu akomeza mvuga ngo nkoresha terme kwiruhutsa. ubundi kenshi nkuko honorable Vodi yigize kubivuga au départ, asobanura kuko yasobanuye neza ukuntu procedure igenda. iyo umuntu atanze ikirego, utanga ikirego, noneho parquet ikaba ariyo niyo isezisa le juge d'instruction kugira ngo abone ukomeza enquête. parquet rero kumva ko niyo ibisaba ko ikurikirana ribaho. parquet kuva ku juge d'instruction Trévidic yafata icyemezo, parquet yagiye ku ruhande rumwe nawe nayo ikavuga iti nta irema zihari, ni no lieu. icyo gihe parquet yarabisabye, bisaba kuva de juge d'instruction, ibisaba devant la cour de cassation, ariko basaba ko bikomeza kugerezaho la cour de cassation ifashe icyemezo. donc nibyo navuga rero ngo twe icyo gihe ni nko kwiruhutsa, twavuze ati okay enfin noneho birarangiye, icyo kiveho, iryo kuyobya uburari, kuko hari nko kuyobya uburari, biveho noneho tujye mu bindi. hari ibindi bintu by'ubucamanza bikomeye noneho biri kuri twakagombye kujyamo kira kivuyeho. ubwo rero ndumva muri make navuga ko uburyo twacyakira icyemezo vraiment nko kwirutsa, twarakishimiye nk'abanyarwanda batuye hano. bavuga ati noneho ubu ngubu ubucamanza kuko cya cyemezo n'icyasha ku bucamanza bw'Ubufaransa, kubona habafata icyemezo kimeze nka kuriya kandi ari icyemezo kijyanye na dosiye ikomeye. ni n'ubwa mbere navuga la cour de cassation ikasa mu magambo nkariya icyemezo cya juge d'instruction antiterroriste. ubundi juge d'instruction antiterroriste
ni poli ikomeye hano ifite muwaye nyinshi akenshi ibyemezo ifashe serare kubona kuri do kasasiyo ibikasa mu magambo nk'ari ivuga iti sirikare ya rien avoir ibyo mwakoze byose birimo uburiganya bigendeye ku kinyoma ni ubwa mbere vraiment nduva nta yindi dosiye nzi mu madosiye yose yabaye hano yakozwe mu rwego rwa terorisme aho kuri do kasasiyo ivuga nta muntu nkakuri ikavuga iti juge d'instruction ibintu byose wakoze nta kimwe na kimwe kizima kirimo voilà nduva rero muri make kugusubiza navuga ko ni icyemezo cyadushimishije turavuga ati none ibintu bigiye mu buryo reka noneho ubucamanza bukomeza akazi kabwo mu bindi bibazo biriho hari izindi manza nyinshi zikomeye ubu nizo tugiye guhanga amaso muri iyi minsi hanyuma bifite icyo twakwita nk'inkurikizi zihe implication ya kiriya cyemezo ku bijyanye n'izo manza zindi uvuga ndatekereza ko hashobora kuba harimo n'izijyanye na jenoside yakorewe abatutsi mu rwanda ubundi saho muri izo manza iki kibazo cy'indege hari ubwo cyajyaga kiza mu mpaka kuko ni kimwe mu bintu byagiye binaba agatereranzamba mu manza za rusha juridiquement parlant ntaho bihuriye twajyaga ariko la defense igihe cyose abantu baburanira abashinjwa ntago bajyaga babura uburyo bagashyiramo ndumva abo turi kumwe muri kino kiganiro bombi babivuzeho yaba ari musesenguza ya distrasi yaba ari honorable Evode bavuze ko iyi dosiye afite yafunguwe ari nk'igikangisho urumva rero n'abandi la defense abantu baburanira bose abakurikiranyweho jenoside nta rubanza rumwe bataburaga kubivugaho bakabikomozaho bavuga bati n'ubundi ntabwo tuzi neza imbarutso ya jenoside haracyari ankete ziriho juridiquement parlant ntaho bihuriye ariko ntabwo bajya babura uburyo bakagaruraho ndumva rero nta impact bizagira ku zindi manza zigiye ziriho ziburanisha rya jenoside ariko ni cyiza kuba kikivuyeho urumva ni nk'aho ni urwitwazo rumwe ruvuyeho ikindi navuga ni uko mu zindi hari imanza za jenoside ubwazo z'abakurikiranyweho uruhare baba baragize muri jenoside ariko hari n'ibya negationisme kujya negationisme ho ni très important urubanza ni très important kubera yuko mu bantu zimwe muri teori abanegationiste bakoresha mbere batangiye bakoresha negationisme iri pure bête yo kuvuga ko nta jenoside yabayeho ariko ubu ngubu aho byari bimaze kugira ahangaha bamwe ndavuga bamwe abasomye cyangwa se bavuga ngo ni abascientifique ntabwo byari bigishoboka kuvuga ngo nta jenoside yabayeho ngo bakore negationisme pure dire ahubwo ubu ngubu bashakaga teori zo kuvuga urabona jenoside uburyo yatangiye sibwo uburyo abafitemo uruhare ni abangaba bakagendera kuri kiriya cya teori y'indege urumva iki cyemezo kivuyeho kivuze yuko gihagaritse burundu ya teori ni ikintu kigiye kubabuza iyo argument bajyaga bazana ni coupe l'herbe sous le pied y'ibyo bajyaga bazana kugira ngo teori nshyashya za negationisme d'ailleurs ça tombe bien kubera ko muri iyi minsi rega hari nka mbutayaje niko navuga muri imanza zirebana n'u Rwanda hano mu Bufaransa murabizi hari icyemezo turi kuganiraho cyafashwe hari icyemezo ejo bundi cyafashwe mbere yaho gatoya cyahanaguragaho icyaha le journaliste Patrick de Saint-Exupéry hari urubanza ejo rwabayeho iri joro rwarangira ijoro nko mu masambi y'ijoro narwo rwa Ibervedrine nawe uzi ko Ibervedrine mu bantu bajyaga bakorera publicité cyane iriya teori bavuga bati jenoside tubanze tutekereze gato turebe iki cyemezo nacyo ni icyemezo kizaba gituma izo argument zabo zihagarara ni icyemezo gifite akamaro kanini ndumva kizagira impact kamwe mu kuzindi manza zose ziriho muri iyi minsi no kuri izo teori za negationisme zari ziriho hari ibyo ngira ngo ni honorable Evode yigeze kuvuga ati haba hari isano kuri mwe muri aho ngaho birumvikana nk'ababikurikiranira hafi haba hari isano hagati y'irangira ry'iki kibazo muri buriya buryo bw'ubutabera n'uburyo nanone ngo umushinjacyaha ni juge d'instruction ukurikirana dosiye ya gata nawe yavuze ati nanjye uyu munsi nashoje ibyo nakurikiranaga haba hari aho bihurira kuri mwe we nta n'uriyo yavuze clôture des investigations
Allô? yego turakumva. Si je peux me permettre, si je peux me permettre, oui, ubundi mu rubanza rwa Gata icyemezo cyafashe ubuse c'est normal ni birasanzwe. Ubundi registre d'instruction iyo akazi ka juge yamukompaye n'umugenzacyaha nibyo koko ni nk'umugenzacyaha wo ku rundi rwego. Uko etape agenda yavansa muri enquête abimenyesha les parties. Ubwo rero iyo ubundi les parties ni nayo intérêt yo kubaho kugira juge d'instruction mu ikurikirana manza mu Bufaransa. Ubundi iyo bikiri muri parquet niyo yonyine ikurikirana igakora investigation ishaka igakora acte ishaka nta les parties nta ruhare baba bifitemo. Ariko iyo bigiye devant le juge d'instruction avantage nuko les parties ababurana bose bari mu rwo rubanza baba bafite uburenganzira bwo kubwira juge d'instruction bati turabona wakagombye gukora iyi acte iyi niyi ushobora kubaza umuntu runaka ushobora kujya gukora investigation aha les parties bagira initiative. Rero le juge d'instruction iyo we yumva amaze kurangiza investigation zose akeneye abimenyesha les parties. Nibe byabayeho mu rubanza rwa Agata yamenyesheje les parties ko kuri we abona investigation zose zikenewe zarangiye. Ni ukuvuga ngo yabivuze muri kino cyumweru iyo abivuze kuri yayo nta muntu ufunzwe les parties baba bafite amezi 3 kugira ngo icyo cyemezo bagira icyo bamusaba kindi. Iyo nta cyo bamusabye kindi cyo gukora nabo bavuga bati natwe kuko nta cyo tukigusaba gukora turabona natwe piste zose warazirebye icyo yuko fite ibimenyetso bihagije umuntu mwohereje kuburana soit sanze kuko nta kimenyetso na kimwe mfashe sabye noriyo ngo parike nayo ikagira ikimusaba nawe parike nayo kuko parike niyo bwa mbere na mbere yamusabye gukora investigation niyo nayo imubwira iko icyo bita requisition zayo nayo ikavuga iti natwe turabona nta kundi ni noriyo cyangwa se kurikirana none icyemezo kigafatwa nduva ngo nko mu mezi wenda 3 cyangwa se wenda bikari bizarenzaho gatoya nibwo icyo cyemezo cya noriyo kizafata soit cya noriyo soit kitari cyo kumworeza kuburana kizabaho. Ariko nkuko honorable Evode yabivuze nanjye nkurikije uko mbibona ko bimeze ahangaha wenda hari probability nyinshi yuko ari noriyo ishobora gufatwa. Maître Evode iyo habaye noriyo ariko umuntu akumva atanyuzwe kandi yabaye nko ku rwego nka ruriya rwafashwe bigenda biti? Oya iyo utanyuzwe urihanagura kuko urisura urihanagura kuko impamvu mbivuze ku rwego nka ruriya ni ukuvuga ngo ikintu cyonyine gishoboka nigize kubivugaho kuko deja urabona icyo bita hari ikintu bita le prise de la procédure pour les charges nouvelles. Ibyo ngibyo navuze gusa ko iyo habonetse des éléments nouveaux parce que déjà ubundi les non-lieux ni ibyemezo bidakunze kuba bifite icyo nakwita caractère définitif. So noneho ni ukuvuga ko rero attention les non-lieux hari abantu babyiteranya n'ibyo twita classement sans suite kuko classement sans suite ni bijyana na opportunité de poursuite ni yindi principe ivuga ko umushinjacyaha decide gukurikirana cyangwa kudakurikirana. Ibyo rero byo bitandukanye na non-lieux mu Bufaransa byombi barabifite. Ariko ikigaragara rero nuko est-ce que des éléments nouveaux cyangwa se des faits nouveaux est-ce que hari murabona hari zizemereje cyangwa hari je ne pense pas. Imyaka 20 ningahe irashize ntabyo babonye ahubwo nyine nibyo nigeze kuvuga nti piste de l'autre camp. Hari piste deja ubwo piste RPF yo yamaze jusqu'ici yamaze kuba écarté. Ahubwo se ya piste yindi bamutsinzi babonaga na raporo ya Trevidic na Natalipo. Est-ce que noneho yo hari uwayijyamo ntabwo nibaza ko bariya bazayinjiramo kuko nibitunga gatoki muri ziriya ntabwo ngo nakanze garimo. Donc noneho ngatekereza yuko uyu munsi la décision pourrait être définitive ariko mu magambo make ubwo kuri izaba iyi noriye nuko tuzemproma uretse ko byanagaragaye ko nibimenyetso nta bihari byatuma iyo dosibaho ariko no washaka yashyiramo ko uwakoze kiriya cyaha atamenyekanye. Parce que déjà kuko navukubwiye ko nayo ari mwe mu mpamvu za noriye si l'auteur le suspect n'est pas identifié
n'uriyo nabwo iba prononce ni imwe mu mpamvu zinateganywa mu mategeko y'Ubufaransa ku bijyanye na kese nk'izi ngizi. Ikindi cya kabiri cyari kinaguye rega buriya abantu batanabonaga nababwiye ko Juge Bruguera atangira iriya dosiye yashingiye ku mategeko y'Ubufaransa, donc le droit interne, akoresheje bya bintu bita competence extraterritoriale, donc ububasha ndengambibi ibihugu biba bifite mu mategeko ku byaha bimwe na bimwe. None rero cyangwa se bitewe na nationalité either ya y'uwakoze icyaha cyangwa se y'uwagikorewe. Ikibazo rero buri abantu batanabonaga nuko muri ushingiye no kuri principe ya égalité souveraine des états, kuko ukwiye kureba ngo abakurikiranwaga ni bande. Wibuke ko Juge Bruguera agitangira mu cyemezo cye we avugamo na His Excellence ariko akavuga ko we ari protégé par l'immunité de ses fonctions en tant que chef d'état. Donc nukuvuga ko ikintu kimwe abantu banibagirwaga muri iyi case nta na leta iburanisha yindi, kuko buri ya leta ntiburanisha yindi. Donc nukuvuga ngo ukwiye kureba ngo abaregwaga hano ni bande. Nukuvuga ko bavugaga ngo umukuru w'igihugu nibyegera bye ariko baka we ntamushyire muri we ntamushyire kuri mandat d'arrêt, akavuga ko ari protégé na immunité donc reconnu au chef d'état. Donc en fonction nukuvuga ko rero ikibazo cyazaga kuvuga ngo wowe muri magambo make leta ze ni kereka chef de l'état ni institution. Buriya hari ikintu bita l'institution du chef de l'état igitandukanye na His Excellence Paul Kagame nk'umuntu. Hari Perezida wa Repubulika na institution. Donc nukuvuga ko nta na leta ishobora kuburanisha yindi keretse gusa ya yindi ibyemeye bakisumeta bakavuga ngo turemeye ko mutuburanisha bakanabisinyira. Ariko nukuvuga ko leta nk'Ubufaransa nk'abantu bafite ubutabera bwabo bw'igihugu nabo ntabo baje bari bafite bwo kuba baburanisha iyindi leta. Donc nukuvuga ko rero ahangaha hari harimo ihurizo rikomeye, ari nayo mpamvu ibi bintu bye byose bifite amafaranga batakaje. Hari ayo bahaye abavoka, hari ayo bagize gute sinzi ni ba Bernard Menge hari amafaranga basabye, kuko ubundi iyo ujyanye umuntu mu manza z'amaherere nk'izi ngizi Maître Richard arabizi no mwavoka nk'amafaranga wahaye avoka gusiragizwa bitari ngombwa, ibyo byose ufite uko wabyishyuza en dommages intérêts. Ariko sinzi niba bamenye wenda barabisabye cyangwa barabyihoreye, ariko ikigaragara cyo nuko jusqu'ici nkuko twatangiye tubivuga ni dossier bigaragara ko yari igikangisho, ariko ikintu cyonyine gishoboka pour l'ouverture cyangwa se kongera gusubira kuri dossier hakoreshejwe ibyo bita donc biriya nakubwiye la théorie le prise de la procédure sur base y'ibyo bita donc nouveaux éléments. ntabyo mbona hafi ahangaha nabwo, kandi procureur kugira ngo ufate icyo cyemezo baravuga ngo niyo icyemezo cya Noriyo cyabaye motivé en fait et non en droit. Ariko ugiye kubireba ugasanga witegereje neza kuva Natalipo na Trevidic barangije iperereza ryabo, ubundi umushinjacyaha erega ministère public ubundi ni avocat de la société, niwe uburanira uhagarariye inyungu za société. Dès le départ rero yahise ajya ku ruhande yahise deja ajya ku ruhande rwa juge d'instruction. Ahantu hose parike yagiye irekrama Noriyo, même naha muri cour de cassation umuntu witwa avocat général, ubwo ngubwo kuri ruriya rwego muri systeme yabo uwo bita avocat général niwe ubuhagarariye nyine, niwe ubuvuga mu izina ry'ubushinjacyaha. Nawe yasabye loger en bloc de pourvoi zose zari zabaye déposé à ce niveau là. Donc nkaba ntekereza yuko rero iyi baringa ikwiye kuba enterré définitivement, kuko nkuko Maître Richard yabivugaga abantu bakajya mu bindi. Umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda Yolande Makoro yaravuze ngo ni ikinyoma gikubitiwe hareba ipari. Ubwo nanze kuvuga inzega ni mu Rwanda ni ariko ikinyoma cy'imyaka 20 Mbarese hari hafi yashugwe navuze ipari gikubitiwe hareba ipari cyakubitiwe hareba ipari. Ndetse ubona ko rwose ku ruhande rw'u Rwanda habayeho kuvuga ngo ahwi no kujya mu bindi. Ariko yavuze ngo Maître Gisagara yavuze ngo hari yakoresheje irihe jambo kw'imanza ari nyinshi, hari uruvunganzoka rw'imanza nanone zitegerejwe ziri hariya. Ubu noneho Ladislas ni ukuvuga ko ikintu cyo kwishisha cyo gukeka kubwo ruburanishirizwa mu Bufaransa hari habamo kubugama kirimo kugenda kishiraho ku bwawe.
cyane ko n'iyo ambuteyaje yakoresheje ijambo ambuteyaje ry'igifaransa iyo ambuteyaje ije muri iyi myaka iriya ambuteyaje ije muri iyi myaka ariko nubwo ubutabera bwigenga njye nemera ko ubutabera bwigenga mu gihe umucamanza afata icyemezo ntihagire urwego rwa politiki rukivuguruza nibwo mvuga ko ubutabera bwigenga ariko nanone ku rundi ruhande nkavuga ko ubutabera butigenga kubera yuko bukorera mu cyo nakwita mvironoma cyangwa mu kirere gifite impumeko ya politiki n'imibanire n'imibereho y'abenegihugu cyangwa se imibanire y'ibihugu ukuntu ibihugu bibanye rero n'ukuntu abaturage babanye n'ukuntu babayeho bigira uruhare runini cyane mu mikorere cyangwa mu byemezo bifatwa n'abari mu nzego z'ubutabera koko nabo ni abantu ariko kuvuga yuko byaba birangiye ntabwo ariko nabivuga ariko navuga ngo nibura nshingiye ku ibintu byose ukuntu bimeze hari abantu bamaze kuburanishirizwa mu Bufaransa hari abantu bamaze kuburanishirizwa mu Bufaransa kandi barakatirwa nicyo nashakaga kuvuga ibi byose byabaye twatangiye tuvuga ukuntu Bruguière yatangiye iyi dosiye kugira ngo arangaze cyangwa se avuguruze ibyo abadepite bari batangiye gukora kugira ngo bavuguruze ibyaregwaga leta y'Ubufaransa muri icyo gihe noneho Bruguière amera nkaho aje kuri kontaratake noneho kuvuga ngo ariko murimo gushakira aha ahubwo njye nabagira inama cyangwa nabasaba kureka ibi ngibi kuko njye aribyo ndimo gukurikirana mu buryo bw'ubutabera kandi biri aha ngaha mu buryo bw'ubutabera rero buri ibyemezo by'umucamanza bigira ingufu nyinshi cyane kurusha ibyemezo by'abanyapolitiki kubera iki iyo umucamanza yicaye niyo yakwicara mu biro by'agakora amakosa ariko za nyandiko asinye mu mafuti menshi aba yakoze nk'uko Bruguière yabikoze isi yose irazikurikirana yenda hakazabaho igihe cyo kurwana nibyo ndi mu Kinyarwanda bavuga ngo nutakwambuye aragukerereza Bruguière yakoze ibintu by'abaringa ariko cya kindi twita icyuka cy'abaringa cyagize ingaruka zikomeye bituma ibihugu bicana umubano bituma u Rwanda rushyiraho komisiyo ebyiri zo gukurikirana abafaransa bituma abafaransa bakurikizaho kujya mu butabera nabo bituma n'izi manza zose zikurikirana na biriya Maître Gisagara avuga ati nicyasha ku butabera bw'Ubufaransa ni ikintu cyakozwe n'umuntu umwe ariko kubera ububasha afite n'uwo ari we byagize ingaruka zikomeye ariko abantu bakurikiranye ikintu mu butabera bikaza kurangira bavuga bati yemwe dusanze kwari ukwikanga ibitariho icyo nashakaga kuvuga mutekereza ko bataye igihe icyo nashakaga kuvuga ni uko ububasha bw'umuntu witwa umucamanza ni ububasha nakwita ndengamipaka kuko icyemezo yafashe kuzajya ukosora biragorana niyo cyaba ari icyemezo kigoranye ubwabyo hari igihe bitaba bibi koko nk'iyi dosiye ya Bruguière njye ku ruhande rumwe nubwo irimo amafuti menshi ariko mbona hari ibyo yafashije icya mbere yatumye nibura mu Bufaransa kubera ukuntu dosiye yamenyekanye cyane mu itangazamakuru no mu hirya no hino byatumye abantu bavuga batari ko ibintu byabaye mu Rwanda jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda koko bimeze bite bituma nibura habaho abantu barushaho gutekereza kuri icyo kintu ariko yubatse n'izina yitwa Rujije antiteroriste ariko noneho tugarutse ku by'umuvugizi wa guverinoma y'u Rwanda yavuze Yolande Makuru ari wavuze buriya hirya ya Juge Bruguière icya mbere Juge Bruguière ajya gutangira dosiye ye bamwe mu bantu ba mbere yabajije harimo Faustin Twagiramungu yaravuze Twagiramungu aramubwiye ngo nubwo nta bimenyetso mfite ariko ndemeza byanze bikunze ko nta wundi muntu waba yarahanuye iriya ndege uretse FPR nubwo nta bimenyetso mfite naho ngaho Twagiramungu yatangiye aba kabiri ni uwitwa Philippe Reyntjens w'Umubirigi ni umwe mu bantu bari abatangabuhamya bakomeye bagiye bagira inama Bruguière mu gutegura iyi dosiye kuko nawe ari mu bantu bavuga ngo byanze bikunze indege yahanuwe na FPR niba itarahanuwe na FPR ntabwo bishoboka ko hari undi waba yarayihanuye igihe rero abantu umuntu agiye muri dosiye nk'iyo ngiyo akagenda avuga ngo byanze bikunze byakozwe na FPR mugaragaze ko FPR yabikoze kugaragaza yuko ibyo bintu ari icyuka ni ikintu gikomeye icya gatatu rero nicyo Maître Richard Gisagara yagarutseho wavugaga implication ntabwo njye mbona implication mu buryo bw'ubutabera njye nk'umusesenguzi ndabona implication mu buryo bwa politiki no mu buryo bw'ubushakashatsi kuvuga yuko iyi dosiye ari icyuka mu buryo bw'amategeko bifite uburemere bukomeye kuri ba bantu bahakana jenoside yakorewe abatutsi cyangwa bashaka no kuvuguruza ukuri kwa jenoside yakorewe abatutsi bashaka kuvuga yuko byakozwe na FPR inkotanyi ni ukuvuga ngo icyo nakwita literature negationniste cyangwa se za nyandiko n'imitekerereze y'ubuhakanyi no gupfobya jenoside yakorewe abatutsi iki ngiki
navuga ko ari inyundo ikomeye bakubise mu mavi yabo no mu nkokora kuko noneho biteshejwe agaciro mu buryo bw'amategeko ntabwo bikiri mu magambo y'abanyapolitiki cyangwa abasesenguzi nkatwe. ati nubwo nta bimenyetso mfite ariko ndumva ari uko byaba byaragenze. Ariko avuzemo amazina y'abantu nka Philippe Regency yabaye hano profesa uriya mu Bubiligi bamufata nka expert de la région de Grand Lac. Gufata umuntu nka Faustin Twagiramungu wabaye minisitiri w'intebe wa guverinoma y'inzibacyuho yaguye 95 unanditse mu masezerano yarusha. Gufata abantu nk'abo bavugaga bati natwe twari duhari. Ibi bintu ntabwo bishobora kuba nabyo byayobya umuntu wari usanzwe wenda akenguza akabura ubushishoza akagira ngo ubwo afite abantu bari heavy mu mazina ahari afite ibifatika. Ubundi ikinyoma orchestre cyangwa se cyakwirakwijwe n'abantu bafite imbaraga cyangwa basanzwe bazi, kuko hari abantu bari bazwi muri aka karere, muri iyo uri Burayi uri mu ahantu Philippe Regency, André Gishawa, Bernard Lugan, ugafata Jean-Pierre Chrétien. Donc il y a des historiens, hari abantu ugafata abadamu bitwa ba Colette Brackman b'Ababiligi, ugafata bitwa ba Gérard Plunier. Hari abantu, il y a des auteurs, donc hari abantu bagiye bandika ibintu kuri aka karere ku buryo iteka umuntu ushaka amakuru. Hari ba Harrison de Forge ntakiriho, ariko hari abantu bagiye urebye nk'igitabo cya Harrison de Forge Arusha. Aba bantu deja akenshi bagiye baba abatangabuhamya, hari yagiye bagiye baba abatangabuhamya b'ubushinjacyaha. Donc bivuze ngo wasangaga ari abantu n'igitabo cyabo banditse. Umushinjacyaha urarusha mu rubanza yaragikonsulitaga. Uribuka igitabo cya Harrison de Forge cyitwa Aucun témoin ne doit survivre. Hari ibi bitabo bya Philippe Regency, kimwe yanditse muri 1995 kivuga ngo les 3 jours qui ont basculé, qui ont fait basculer l'histoire. Hari ibya André Gishawa, hari bane. So iki aba bantu rero, abo ba Bernard Lugan, urabona renegationniste bariya bose ba lo journaliste camerounais n'indi Charles. Donc urumva aba bantu bose Charles ari nko muri dossier ya Espagne. Donc urabona aba bantu bose ibintu deja harimo na bamwe barimo na André Gishawa, nyuma aribo baje gufasha Abdul Ruzibiza kwandika igitabo bise l'histoire secrète. Abdul Ruzibiza yababwiraga ibyo bintu yumvise ibibiki, kuvuga ngo yari ahari, ngo yari ashinzwe reconnaissance, ngo kumenya burabura. Donc ibyo bintu byose bagiye babyandika, noneho bakora une campagne orchestrée à l'échelle internationale, notamment hagiyemo na wa wundi witwa Pierre Peyan. Donc yari muri icyo kigroupe cye na baonana. Donc baragenda bakora une campagne orchestrée à l'échelle internationale yose qui mettait en cause le FPR. Donc on voit ngo yashinjaga bari abantu bose. Rero ibyo bintu rero byabaye bya bindi Hitler yigeze kuvuga ati y'ikinyoma wagisubiyemo inshuro nyinshi kiba gifite imbaraga kurusha ukuri, ngo kigero kikabukuri, kigera aho ngaho kikabukuri. Hari n'abakubwira bati buri ikinyoma gica muri asanseri, ukuri kugaca muri escalier. Donc no kuvuga ko ibyo bintu byose ni ibintu byari bifite icyo bigamije kuruta inyungu z'ubutabera. Byari bifite icyo bigamije kwangiriza u Rwanda, kwangiriza abayobozi barwo kugira gute, ariko ntabwo nibyo bavuze ngo nutakwambara gutekerereza. Rosa Kabuye yarafashwe mu Budage, murabyibuka ambasade yabo nayo hariya imyigaragambyo yari hari kuri dossier y'Igipampara nayo ya Spain. General Karake wayoboraga intelligence zacu yarafashwe London, murabyibuka. Donc no kuvuga ko ibi bintu ntabwo dushobora kuvuga ngo nta ngaruka byazitugizeho, ariko nkuko wabivuze ukavuga uti iyo dossier ari icyuka, umuntu wazamuye dossier y'icyuka ntabwo ari nawe ushinzwe kugaragaza ko ari icyuka. Ubutabera ikiba kigamijwe n'ibyo bita kugaragaza ukuri, ibyo bita manifestation de la vérité. Manifestation de la vérité ni ugushyira ukuri ahagaragara, burya niyo the main purpose, niyo objectif qu'il faut atteindre iyo ugiye mu butabera. Birangiye rero ukuri kugaragaye, ari nabyo bivugwa ko
bavuga bati umucamanza aragera kuri buri kese yose il n'y a pas de charge suffisante suffisante pour engager donc une procédure judiciaire donc une action pénale donc ku buryo rero njye ntekereza yuko jusqu'ici nibyo bavuga ngo utakwambuye aragukerereza ariko wavuga gutese umuntu agiye akajyana igihuha mu butabera cyangwa akagenda gute ubu nanjye mu gitondo cyangwa radisirasi agiye akavuga ati finaro ubwo babuze wa muntu warashe ya ndege ubu ngubu ni njyewe akajya hano hirya kuri parike hariya yahera kuri ribu cyangwa agahera kuri ribu sibyo bamufata bakamukurikirana bagasanga yari yasinze cyangwa yarabeshya ariko ntabwo bavuga ngo yatesheje umwanya ubutabera ngo yadutesheje igihe ubutabera niko kazi kabwo ariko mujye no mu nkweto z'umuturage udukurikiye uzi ukuntu izo procedure zihenda mwigeze kubivuga ashobora kuvuga ariko abo bagabo abo bantu bize baba babibonye ko ari igihuha basomye dosiye akabona nta kirimo bakicara bakamara 20 ans barya amafaranga yagakoze ibindi bicara bamara 20 barya bamara amafaranga yagakoze ibindi buriya mu mibereho y'abantu na sosiyete y'abantu niko imeze hari abantu nyine barusarurira mu nduru byo kuvuga ngo wibuke ko hajyaho za komisiyo rogatoire abantu bakajya muri misiyo vite bimera nka bya bindi bya MONUSCO muri Kongo bimwe twigeze kuvuga MONUSCO se nimaze imyaka 20 y'amadolari ngo irimo irashaka FDLR kandi icuruzanya nayo donc ubwo ngubwo irashaka ngo imitwe y'iterabwoba iri muri Kongo kandi bakorana so n'urugero nari nguhaye rukwereka yuko barusarurira mu nduru muri domaine zose z'ubuzima bw'isi barahari ni ukuvuga ko rero ushobora no kwinjiramo dero depart ubona ko ikintu cyari igihuha cyangwa umuntu yari yasinze cyangwa se ibyo kurikirana bidahari sibyo ariko wenda kubera ko biguha misiyo zo kujyana Jean-Louis Bruguière yubatse izina ubundi hari aba legis antiterroriste twari tuza bitwa ba Balthazar Garsone bande hari abantu twari tuze ba legis d'instruction ba Damien Van der Merch bababirigi hari abantu kameme bagiye bakora izindi dossier solide zizwi hari abangaba bari muri dossier Lokerbi donc ku buryo nawe ya profisi icyo gihuha yubaka izina rye nubwo yaryubatse nabi so ubutabera rero bw'Ubufaransa bwagombaga kongera kwigarurira icyubahiro no kwigarurira izina kuko deja ubutabera bw'Ubufaransa yari yamaze kubutesha agaciro deja muri iriya dosiye reka dusoreze mu gusoza mpere Paris Betre Richard Gisagara hari icyavuzwe mu kanya ngira ngo kijyanye na dédommagement no kuvuga ngo none se kiva pere pokase ariko cyane reka wenda ibyo mene kubijyamo cyane aba bantu bo ku ruhande rwa defense n'ibindi byose ntacyo basabye nk'indishyi iyo droit iriho ariko ntabwo igendera mu rubanza nka ruriya ni procedure yindi nshyashya ushobora utangiza nyuma y'uko nyuma y'uko n'uburyo ibaye definitif ntabwo rero bari même si bashaka kubikora wenda ari intention yabo kubikora ntabwo bari kubikora muri iyi procedure irangiye ifu gutegeza ko iyi procedure banze ikarangira ya noriyo donc ikaba confirmé nyuma ubwo bibaye definitif nibwo none bashaka gusaba dédommagement ubu ngubu nibwo bashaka kwangaja indi procedure yo gusaba dédommagement ntabwo bari kubikora muri bya rubanza reka tugushimire mugire umunsi mwiza nanjye ndabashimiye ku butumire bwanyu nkashaka no gushimira nabo twari kumwe kubera analize zabo numvise ziri vraiment très brillante murakoze ubwo n'ubutaha nimushaka kudutumira muzatubwira murakoze rwose n'ikazi Radisirasi turugana ku musozo w'ikiganiro mu by'ukuri nibyo narimbaje mu kanya nti umuturage ukurikiye akavuga ati imyaka 20 mu mpaka za dosiye buri wese asoma akavuga ati ubushinjacyaha buratubwira ko nta kirimo kuki mukomeza guhanyanyaza ubwo ariko ndanabijyanisha nuko twebwe usanga ubwo butabera bubwira abantu ngo ntimugakomeze kuburana u Rwandanze kuko imanza zirahenda none bigera kuri za leta imanza zigahenduka imanza zirahenda ariko umunyarwanda urimo kutwumva agomba ntekereza abona asize ku ivuko mu cyaro hirya iyo batagize amahirwe yo kwiga no gusobanukirwa ariko nibura baza umugani w'ikirura n'umwana w'intama izi manza impamvu zakururanye gutya impamvu mvuze ikirura n'umwana w'intama ni uko bitwaje ububasha koko bariya bose babikoze haba muri rwa rwego rw'amategeko mpuzamahanga cyangwa ububasha ndengamipaka yaba ibindi bya extraterritorialité cyangwa se competence universelle nk'uko honorable Vode yabisobanuraga aba bose babikoze
muri bwa buryo bwo kuvuga ngo akaruta kandi karakamira. Naho ngaho niho byaturutse kubona umuntu yicara agahimba ikintu cy'icyuka ariko agategeka ati General James Kabarebe, Lieutenant General Charles Kayonga, Major General Jack Nziza, Colonel, Lieutenant Colonel, agakora urutonde na Perezida wa Repubulika Paul Kagame, ariko we simfite ubasha bwo kumutangira manda ariko ndasaba ko urukiko rwarusha rwamukurikirana. Akabikora gutyo yicaye mu ntebe ye, isi yose ikabyemera. Yabikoze muri bwa bubasha bw'amatsi bihugu. Icyo ni icyambere. Icya kabiri, nubwo habayeho gukururana gutyo, abaduteza amatwi nibura bakwiye kumva yuko ubutabera buratinda ariko bukaba ubutabera. Icyo ngicyo nacyo nubwo ntabashishikariza kuburana urwandanze, ariko nk'uko Honorable Vode yabivuze ati mu rukiko rusesa imanza muri kasasiyo ati ubwo ngubwo utanyuzwa arihanagura cyangwa se arisura, bakwiye kumva yuko umwanzuro wa nyuma w'ubutabera bakwiye kuwubaha nyine, ntibagumye kuvuga ngo uru rukiko rw'ikirenga cyangwa urukiko rukuru cyangwa uru rukiko rwarandenganyije, bakemera ko umwanzuro w'ubutabera ari umwanzuro nyine. Aho ni waturuka babikira bajyaga bavuga ngo tuzaburana kugera muri Gasesa. Abanyarwanda numva yuko hari ikintu dukwiye kuvamo. Ariko noneho hari ibyo twavuze kuri implication z'uyu mwanzuro, kuko ndumva yenda nta rindi jambo uza kumpa numva nagarukaho. Iryo yerekwa niryo buriya mu 2009 umuntu witwa Philip Rengens yanditse igitabo yise Le risque du métier. Le risque du métier ni igitabo yanditse agaragaza ukuntu yakoranye n'ubutegetsi bwa Habyarimana, ukuntu yaje kwandika itegeko nshinga mu 1978 bisabwe na Habyarimana kubera ko Philip yari yavuze ngo riteguwe nabi. Habyarimana ati noneho Philip nagenda ritwandikire, yari afite uburenganzira, yari afite amabaruwa yandikiraga Colonel Sagatwa wari umunyamabanga Habyarimana ati Sheri Eric Colonel Sagatwa yari inshuti ye magara, ariko yari no mu bantu bagiye mu itsinda ryazengurutse isi yose muri 1991 bajya gusobanura ukuntu inkotanyi ari abantu bayi bateye igihugu. None haza kugeza igihe muri icyo gitabo impamvu nkigarutseho, yageze igihe ati kuva mu ntangiro nta na rimwe nigize nizera FPR, ati kanarayirwanyije kugeza ubu. Abyandika mu gitabo cye. Ariko ntabwo ari wenyine, hari n'abandi batari bakeya nk'uko na Honorable Vode yabivuze. Ariko ikintu mbona gikomeye uyu mwanzuro ugize ni uko cyambere hari ukuvuga ngo cya kintu cyashyiraga u Rwanda n'abanyarwanda cyangwa abayobozi b'u Rwanda ku nkeke kirapfundikiwe. Icyo ngicyo abantu baba bavuga bati nibyo twavuga ngo nutakwambara gukereza ubu tubonye ubuhumekero, kuko cya kintu abantu bashaka kwikangaho ko buri ikintu kikiraho umuntu ashobora kugikoresha buri gihe nk'igikangisho. Iyo dosiye irapfundikiwe. Icya kabiri, babandi bagira guhakana jenoside no gupfobya, ahangaha ni isomo babonye. Ariko icya gatatu kiba nacyo kitoroshye ni isomo ry'amateka. Abantu ubu ngubu hari igikomere gikomeye, urukiko rw'amateka ruzahora ruvuga ngo hari abanyarwanda aba naba batangiye manda zo kubafunga nubwo barenganaga, ariko hari icyo gikomere, hari icyo gisebo, hari icyo cyasha badusize. Icyo ngicyo cyo sinibwira yuko twakibonera indishyi, icyo nakwita reparation yo ntayo twabona kuko ni igikomere gikomeye, ariko ukuri kukizahabona bigaragaye ko byano byari biri micuka. Yego, hari abantu mwari muvuze mu kanya expert bakarere n'ingaruka byagiye bigira bigashaka no gukereza ubutabera cyangwa kubunyuza mu zindi nzira. muri bukwitwa Carla del Ponte hariya ngira ngo ni Arusha. Yes, procureur. Nawe mutekereza ko yari muri influence? Carla del Ponte ngira ngo hari iyindi enquête yari afite nayo y'umuntu witwa Michael Hooligan, ngira ngo ni investigator ukomoka muri Australia. Nawe yigeze gukora ibintu bijyanye na enquête ku bijyanye n'indege, ariko asanga bien entendu ntabwo iriya dosiye yari irimo no mu byo yarashinzwe gukurikirana muri manda yari yahawe, ntabwo yari irimo. Kandi ziriya nkiko ad hoc akenshi ziba zifite manda iri précis, ziba zifite manda iri clear, iba igaragara muri statut zayo. Hanyuma rero kuvuga ko yaba yarari muri uwo murongo, la réponse byashoboka. Ngira ngo muzi ukuntu yavuye Arusha mu buryo buri précipité asimburwa
Boubacar Jaro ngira ngo yavuyeyo nayo muri bitameze neza na Security Council donc ubona ari umugore nawe ushaka gutandukira ngatekereza yuko bitantangaza ni muvanse kuri mwebwe irangiye ndavuga icyo cy'indege guhora bayikubitisha u Rwanda. Oya, ibintu byo guhora bakubitisha indege u Rwanda byo birarangiye deja abafaransa ubwabo nibo babirangije la plus haute juridiction de l'ordre judiciaire yabo ifite position idashidikanywaho, ariko ikigaragara cyo nuko aribo babyirangirije, nibo babitangiye ni nabo babirangije, ngiye nuko nabivuga. So ngatekereza yuko rero hari mvuga umuntu ajya yirinda gukoresha wenda nibyo honorable Ladislas yavugaga, avuga ati igisebo abantu babaye marmene, buri hari ukuntu udasinzira wumva ngo hari umuntu wagutashyiriyeho manda, hari ukuntu wigira mu ndege ukavuga utese najya hanaha ngahura na manda, cyane cyane uzi ko hari mugenzi wawe wagiye akagira ibibazo kuri ibyo bintu urimo kunegrija, bavuga ngo wenda biri useless, twaravuga ngo biri useless ntacyo bivuze, ariko hari abantu byagiye bigiraho ingaruka. Njye nkunda kubwira abantu ngo iyo uriwe n'imbwa y'agasozi ntumenye nyirayo ujya kwivuza nta kindi wakora, ariko ikigaragara on peut respirer tukavuga ngo noneho iyi saga irarangiye kandi irangijwe n'abayitangiye. Murakoze cyane, ubwo umupira warenguriwe aho wari warengeye n'ubundi. Reka dusoreza hanatwe ikiganiro aho twagarutse cyane cyane kuri kiriya cyemezo cyafashwe kuri 15 Gashyantare kivuga ko ibyo gukurikirana ikirego kwihanurwa ry'indege y'uwari perezida w'u Rwanda Juvenal Habyarimana basomye iyo dosiye bagasanga mu by'ukuri nta kintu kirimo gituma bijya mu rukiko ko ibyo baregaga u Rwanda ari ibinyoma. Ibindi rero ikiganiro isesenguramakuru hano kuri Radio Rwanda, twabanye muri iki kiganiro na Senateur Evode Uwizeyimana, turabashimiye. Murakoze cyane. Twari kumwe kana bwana Ladislas Ngendahimana, namwe turabashimiye. Natwe turabashimiye ndetse na Maître Richard Igisagara. Ndibarore Cleophas, Radio Rwanda ikomeje kubana namwe. Nakagaruka.